Uyu muti ni uburozi bubi cyane, niyo mpamvu uje kugira ngo turebere hamwe ibibi byawo, ibyiza by'iyi mashini. Reka tubanze tuyirebe uko imeze, kuko ushobora kuba wowe ugiye gufungura iki kiganiro cyangwa ufunguye kino kiganiro, aka kantu wari usanzwe ukazi, tutirengagije ko hari n'abandi batakazi. Ushobora kwigengesera isaha ku isaha yagira ibindi bintu yangiza runaka. Ndabasuhuje mwese, mwaramutse, muraho, bitewe n'aho umuntu aherereye cyangwa se bitewe n'amasaha ufunguye iki kiganiro cyacu. Ndabasuhuje mwese, mbahaye ikaze muri iki kiganiro cyacu. Ni karibu tubane muri uwo mwanya rero, ni wa mwanya wo kuganira, kungurana ibitekerezo n'ibindi byose nababwiye ko uko Imana izajya igenda idushoboza, nk'uko mbibabwira umunsi ku wundi, ni ukurebera hamwe ibintu byarushaho gutuma tugira ubuzima bwiza. Uyu munsi rero tugiye kuganira kimwe mu bintu bishobora gutuma tugira ubuzima bwiza, hamwe no kwirinda malariya. Bimwe mu bintu bishobora kudufasha kwirinda malariya n'ibyiza byabyo ndetse n'ibibi byabyo. Aka kanya rero tugiye kureba itandukaniro riri hagati ya Koko Brandi ndetse n'inzitiramubu. Ni karibu tubanire aka kanya, ntucikwe rero, niyo tubane muri uwo mwanya kugeza ikiganiro kirangiye. Ibyiza by'iyi Koko Brandi cyangwa se ibyiza by'iyi mashini, reka tubanze tuyirebe uko imeze, kuko ushobora kuba wowe ugiye gufungura iki kiganiro cyangwa ufunguye kino kiganiro, aka kantu wari usanzwe ukazi, tutirengagije ko hari n'abandi batakazi. Iyi ni imashini iboneka mu maduka menshi hano muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyi ni imashini, aya ngaya akaba ari amazi yayo. Uyu ni umuti wiyevapora igihe wabashije kuwucomeka muri iyi mashini, igihe ushaka kurwanya umubu uri buze muri shambure yawe, kugira ngo utaza kuba wakwinjira muri shambure yawe ukaba wagira ingaruka zo kuba wagutera indwara ya malariya. Rero ku bantu bataragakoreshaho, ubu nyine ndahita mfatiraho n'abantu basanzwe bagakoreshaho, kugira ngo turebe ibyiza by'iyi mashini cyangwa se ibyiza by'iyi Koko Brandi, turebe n'ibibi byayo. Iyo rero ukikagura gutya cyangwa se uguze iyi karito yose, iyi karito igura ibihumbi 3, iba biri kumwe gutya, bigura ibihumbi 3 cyangwa se 2,500, sinzi biterwa n'aho wawuguriye. Icyo nshaka kukubwira ni uko uyu muti cyangwa se iyi mashini hari uburyo bwiza bwo kuyikoreshamo, ku buryo bidashobora kugutera ingaruka runaka ku buzima bwawe. Kuko uyu muti nk'uko muwureba, ni umuti mubi cyane wica umubu, ariko ntabwo urinda malariya. Ikintu tuziho twese kirinda malariya ni ukuryama mu nzitiramubu iteye umuti. Rero uyu muti wo ushobora gutuma uwo mubu utaza mu cyumba, ariko ntabwo ari kimwe n'inzitiramubu, ntabwo ari kimwe no kuryama mu nzitiramubu iteye umuti. Njyewe nagushishikariza kuryama mu nzitiramubu iteye umuti. Reka turebe rero ku bantu bakoresha uyu muti, ese bawukoresha gute? Ese ni ubuhe buryo bwiza bwo kuwukoresha kugira ngo wa mubu utaza muri shambure yawe, cyangwa se kugira ngo nawe nunawukoresha utaza kukugiraho ingaruka. Urabona yuko ni umuti umeze gutya, aha nta kintu na kimwe umuntu aba yakakozeho, nyine ndawupfunduye, ni uko umeze. Urabibona ukuntu tuba tumeze. Ubwo rero mbere y'uko uwukoresha, urabanza ugapfundura aka kantu, ukagapfundura neza kugira ngo utaza no kukumenekaho nawe ukaba wakwikora mu jisho, kuko uyu muti ni uburozi bubi cyane. Niyo mpamvu uje kugira ngo turebere hamwe ibibi byawo. Nyuma y'uko wica umubu, hari ikindi kintu ushobora kwangiza ku buzima bwacu. Dore mbibereke, ukagapfundikira hano, ukagakomeza neza, ubu karapfundikiye, ngira ngo murakabona, karapfundikiye. Rero ukimara kugapfundikira,
uragenda ugacomeka ahantu hari purize, warangiza ugacomeka aka kantu kameze ari nka interrupteur, uhita ukatsa gutya, ukikatsa gahita kaka umutuku, ubwo uyu muti uhita utangira kwiyevapora aho ngaho muri shambure. Ugacomeka ryari rero? Uzagacomeka cya gihe wakaguze ukakageza muri shambure yawe, ukabikora nk'uko mbikweretse, warangiza mbere y'uko ujya kuryamaho iminota 30 nibwo kaba gacometse muri shambure yawe, kandi amadirishya akinguye n'inzugi n'urugi rwo muri shambure ukinguye, kugira ngo na ya mibu yawe isirikira aho ngaho muri korodoro no mu bindi byumba, uyu muti uranuka cyane ku buryo umubu uri aho hafi uhita wumva umunuko, ukaba wasohoka cyangwa se ntubashe gusirisimba aho hafi aho ngaho. Rero wa muntu wajya ugacomeka ugahita ujya kuryama, ntabwo ari byiza na gato. Gerageza ucomeke uyu muti ari uko ubura iminota 30 cyangwa 45 mbere yo kujya kuryama. Icyo ni icya mbere. Ikindi kintu cya kabiri ni uko uyu muti ubujijwe gucomeka iyi mashini mu cyumba kirimo umwana uri munsi y'imyaka 2, kuko uyu muti ni umuti mubi cyane, ni umuti w'uburozi, ni umuti utera ingaruka mu myanya y'ubuhumekero, hano mu maso ushobora kubyuka ubona amaso yabyimbye cyangwa yatukuye, ni umuti ushobora kugutera allergie umubiri wose, ni umuti ushobora gutuma uhumeka nabi mu gihe gito cyane, igihe wawucometse mu cyumba kirimo umwana cyangwa se ukawucomeka ugiye kuryama. Ikindi kintu cya gatatu ni uko utagomba gucomeka uyu muti ahantu ugiye kurira, cyangwa se ahantu hari ibyombo, cyangwa se ahantu hari ibikoresho byo mu gikoni. Ibyo bintu birabujijwe, wumve ko nyine ari uburozi, igihe hagize nk'agatonyanga cyangwa se ibintu nyine bihura n'uyu muti, warangiza ukabikoresha byakugiraho ingaruka cyane. Ikindi kintu ubujijwe gukoresha uyu muti, cyangwa uyu mudamu utwite cyangwa uyu mubyeyi utwite, gukoresha uyu muti hafi y'ahantu uri niba uryamye, ntabwo wemerewe gukoresha uyu muti mu gihe uryamye. Yewe mubyeyi utwite, irinde gukoresha uyu muti kuko ni umuti mubi cyane, ushobora kuwukoresha uzi ko ugiye kwica imibu cyangwa ugiye kwirinda ko imibu isirikira aho ngaho, ugasanga uteye ingaruka mbi ku buzima bwawe. Rero uyu muti abantu benshi tukawugura mu mabotike, mu masupamaketi, ariko uyu muti wizewe gake cyane, umuti wizewe nk'amahirwe ya nyuma nakubwira. Ntabwo nakubwira ngo ukoreshe njyewe, nakubwira gukoresha inzitiramubu iteye umuti, niyo yizewe ku kigero kiri hejuru kuruta uyu muti, kuko uyu muti ku bantu bafite abana batoya ugomba kuwubahisha, ukawubarinda bakajya kure yawo, kuko igihe umwana yawufasheho ukaba wameneka ku ntoki ze akaba yazirigata, wamutera ingaruka cyane ndetse no kuhaburira ubuzima. Wa muntu we rero bajya kuwukoresha, amabwiriza nayo. Ni umuti ushobora gutuma umuntu abura ubuzima, ni umuti ushobora gutuma umuntu uruhu rwe ruhinduka mu gihe waraye ahantu ucometse, cyangwa se ukagira guhumeka nabi, ukagira umutwe, ukumva umutwe urakurya ukayoberwa impamvu, kandi ariko waraye muri shambure irimo uyu muti. Mbereke n'uburyo abantu bawucomeka. Hari igihe umuntu agenda akawucomekana n'aka kantu, ariko aka kantu ugakuramo ukawucomeka umeze gutya, kuko aka ngaka niko gapfundikira hahandi hejuru. Warangiza kandi iyo umaze, ugomba kuwucunga ko ugomba gushiramo, kuko igihe ushizemo ntucomokore bishobora gutera ibibazo byo kuba haba agisida iyo ari yo yose, mu gihe ukomeje ugacomeka ku mashanyarazi kandi umuti wakoraga wari ufite icyo ukora wamaze gushiramo, ushobora kwikanga habaye impanuka ari yose itewe n'amashanyarazi. Bisaba kwigengesera cyane, bigasaba kuwucunga, bigasaba kurinda ahantu hari ibikoresho byo mu gikoni, kurinda abana batoya, ndetse nawe mu gihe uzi ko wagafasheho ntugomba kugira ikindi kintu ukoraho,
utarakaraba intoki. Inama rero irimo aho ngaho cyangwa inama iruta izindi zose kugira ngo dukomeze dufate neza ubuzima bwacu, kugira ngo dukomeze twigengesere, kugira ngo dukomeze twirinde malariya, ni ukuryama mu nzitiramubu iteye umuti. Nicyo gisubizo cya byose, nicyo gisubizo nababwira cyo kugira ngo umuntu yumve ko ari sefu. Ariko uyu muti wo usaba kwigengesera isaha ku isaha, yagira ibindi bintu yangiza runaka. Umuti ushizemo urongera ukagapfundura gutya neza ariko wagacomokoye, ndetse n'aka wakajimije ukagapfundura gutya, kuko hano umuti uba washizemo uhita ugenda ukakajugunya kure ariko ahantu nyine umwana atazagera. Warangiza ukagura undi muti nawo buri mu kantu kameze gutya ariko kaba ari gato kuko kaba karimo umuti gusa, kuko imashini uba wayisigaranye. Warangiza ugakuraho ka kantu aka ngaka ukongera ugacomeka. Ndetse ubwo urumva iyi mashini uramutse uyifashe neza iyo wajya ukoresha igihe cyose. Ariko purize twamenye yuko ikizewe cyane ari supaneti kurusha ibi. Mwakoze cyane kubana nanjye, mwakoze kudukurikirana, mwarakoze kuduha sabusikarayibu, nawe utarayikora ugende uyikore. Niba kino kiganiro kikubatse ugihereze n'abandi bagenzi bawe. Wakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Shalom.